Reka nanone kandi mbasuze kandi mbifurize byiza nyine mwe mukomeje gukurikira Canadian Official. Reka dusuze by'umwihariko n'abakunzi bacu bari muri diaspora, bumve ko tubahaye ikaze mu kiganiro cyacu cy'uyu munsi. Ni igitaramo rero Vestine na Dorcas baraye bakora nyine muri Camp Kigali. Ni igitaramo cyabaye igitaramo cyiza cyane ku rwego rwo hejuru, dore ko ari igitaramo nyine cyari kirimo rwose abantu batari bake. Harimo abantu batari bake kandi wabonaga n'abarimo cyane banezerewe kandi bishimye cyane, dore ko akantu kandi nari ndimo nitegereza rero, ubwo Irene nawe yari ari hafi nyine, yari arimo nawe abikurikirana nyine nka manager wiwe. Uretse kuba yari ari kubikurikirana nyine gatanu ku kandi, areba ko nyine itsinda Vestine na Dorcas hari ikibazo bagira se, dore ko nyine aba ari hafi, nawe yanyuzagamo akabyina akadiho. Yari ari kubyina rero nawe indirimbo Yebo, agafatanya n'undi mugenzi we wari uri ku ruhande, ariko ukabona ko nyine bizihiwe ku rwego rwo hejuru cyane. Nta muntu utabashije kunyeganyega, by the way, ntawe kabisa, kuko babonaga n'abari bahari bose bari bishimye cyane, uretse abari bari kubarizwa ku rubyiniro, bose kabisa bari bishimye cyane, dore ko nyine iri tsinda Vestine na Dorcas atari n'ubwa mbere bataramiye hano muri Camp Kigali. Ni ahantu basanzwe bazi, dore ko ubushize mu myaka yatambutse bahataramiye nyine, dore ko stage rwose bari bayizi, atari ibintu nyine byaje bibatunguye. Ya mbere gusa nyine yuko bajya mu gitaramo babanje gukora nyine sound check, babanza nyine gucekinga buri kimwe nyine, muri kubona amashusho n'ibikoresho nyine byari birimo byesitarwa nyine, bareba ko baza kuba nyine baza kuba bigenda neza. Muri kubona nyine Vestine Dorcas yicaye hasi hano mu izi ntebe nyine. Urumva si bo bonyine bari kuza kuririmba, habanje kuririmba n'andi makorali nyine agiye atandukanye. Urugero ni nka El Shaddai. El Shaddai rero murazi nayo ni korali ifite izina rikomeye cyane. Hano rero bari bategereje abandi babanze bakore sound check, ubundi nabo bamare kujyaho. Nibwo rero bamaze rero gukora nabo sound check. Ahangaha murabona ko bari bamaze kugera ku rubyiniro. Kugera ku rubyiniro rero abantu bahise ko bavuza induru cyane, dore ko benshi ari bari banaje no kwitegereza nyine, dore benshi no bari bategereje cyane. Bakigera ku rubyiniro bose bahise kumva ko induru bayihaye umunwa rwose, barahaguruka barasimbuka, barasimbuka rwose, barishima ku rwego rwo hejuru, dore ko Vestine na Dorcas batambutse rwose baseruka mu myambaro imeze neza. Murabibona imyambaro yabo rwose imeze neza cyane. Aha rero bahise ko abafana bavuza induru, barasakuza cyane bati Vestine na Dorcas rwose barasa neza. Benshi rero bagarutse cyane ku kintu kijyanye n'imyambarire. Bavugaga ati itsinda Vestine na Dorcas bambaye neza ku rwego rwo hejuru, ariko ibi ngibi babivuga nyine batangiye kubigeranya ubwo bataramiraga i Musanze, dore ko imyenda yabo yabavugishije, ariko sinzi niba ari uko bari bataramiye iwabo kandi bakavuga ko nta muhanuzi wemerwa iwabo. Wasanga rwose ariyo mpamvu, kuko ikintu bita imyenda cyarabavugishije cyane hariya nyine i Musanze, dore ko ari ikintu bagiye bagarukaho cyane. Ariko kuri ubu ngubu rwose wabonaga ko nyine bambaye amakanzu kandi nyine adoze neza. Murabyibuka ko iri tsinda nyine Vestine na Dorcas bakunze guseruka mu makanzu cyane cyane nyine iyo batangiye kugera kuri stage. Bagarutse rero ku myambaro yabo, baravuga ati bambaye neza cyane nyine, dore ko benshi bahise ko batangira no kubigereranya n'ibijyagiye bitambuka nyine i Musanze, ho bari bambaye utwenda tubafata. Bagiye babigarukaho cyane ati iyi ntabwo ari imyambaro y'abantu baririmba gospel, rwose bikubita agashyi, ibi bintu ntabwo ari byo cyane, dore ko nyine ubonaga benshi babihagurukiye ku rwego rwo hejuru. Ni igitaramo rero cyaranzwe n'ibintu byinshi, aho rero bagiye babaririmba indirimbo zabo zose, baraziririmba rwose abantu barishima. Gusa rero byaje kuba ibindi bindi bakimara gushyika kuri Yebo. Yebo rwose yaje kubihindura ibintu bibindi bindi. Yebo rero yamaze kuvamo, Emmanuel nayo ijyamo, ubundi abantu bacinya akadiho, dore ko ari nayo ndirimbo nyine baje kuza banasorezaho Emmanuel, ubundi bahita ko. Barangiza nyine bahita bava ku rubyiniro. Byinshi rero byagiye biranga iki gitaramo ni byinshi cyane bigiye bitandukanye, dore ko nyine baba bari gufashwa nyine n'itsinda nyine ribafasha kuririmba, korali nyine. Ni korali umuyobozi ubereye umuyobozi Dorcas akaba ari we uyibereye umuyobozi. Ni itsinda naryo nyine rifite amajwi meza cyane, hakaba harimo abapiyaniste, abagitarisite, abacuranga gitari ubwo ngubwo. Ni itsinda rwose ry'abahanga cyane. Ni itsinda rero ryabafashije nabo nyine gususurutsa abari bitabiriye iki gitaramo hariya nyine muri Camp Kigali. Itsinda rero Vestine na Dorcas babashije gushyika ku rubyiniro nyine mu masaha ya saa 1 gutyo, nibwo itsinda Vestine na Dorcas bahise basesekara nyine, dore ko ari itsinda rwose ryari rikumbuwe, ryari ritegerejwe n'abantu batari bake. Ariko mu gitaramo wabonaga nyine ari urubyiruko rwinshi rwiganjemo nyine muri iki gitaramo, dore ko ari igitaramo rwose cyahuruje imbaga n'abantu benshi bagiye batandukanye. Muri kubibona ko ari urubyiruko rwose rwari rwiganje muri iki gitaramo, ariko narwo wabonaga ko rwanezerewe cyane. Byose rero byaberaga muri Camp Kigali, dore ko nyine hariya i Kigali haba habarizwa nyine n'ibitaramo bitandukanye, by'umwihariko nyine uretse na gospel, usanga mu tubari tugiye dutandukanye hari ibitaramo bagiye bategura, ariko wabonaga ko urubyiruko rwose rutagiye nyine muri ibyo birori bindi bitandukanye na gospel, ahubwo baraje bifatanya nyine n'itsinda Vestine na Dorcas. Ni ikintu rero cyiza, ni ikintu beretse nyine aba bahanzi Vestine na Dorcas, baberetse urukundo rwose rudasanzwe, dore ko nyine iri tsinda Vestine na Dorcas naryo ridakunze gutarama nyine cyane, bakunze gukora ibitaramo gake gashoboka cyane. Ni gake cyane kabisa ugereranyije n'abandi bahanzi, dore ko batajya bapfa kwitabira ibitaramo ibyo ari byo byose bibonetse, ngo ibitaramo ibi n'ibi babyitabiriye. Ni byinshi rero byaranze iki gitaramo, ariko icyo nakubwira ni uko nyine cyari igitaramo cyiza, cyari igitaramo kirimo ibintu byinshi, abantu benshi, dore ko nyine hari harimo n'abantu bafite amazina akomeye cyane nyine, gusa dore ko twabashije gutembera nyine tugenda tureba buri kimwe cyose muri iki gitaramo, tubona ibintu byose byari biri ku murongo ku rwego rwo hejuru, ndetse n'itsinda Vestine na Dorcas nabo banezerewe cyane, babigaragariza no ku mbuga zabo, baravuga ati twashimiye cyane abantu baje kudushyigikira hano muri Camp Kigali. Byose byari byiza rero, gusa baje kwita ko bafata rutemikirere bahita ko berekeza i Vancouver. Video yo ni mu kanya, niba utarakora subscribe nagusaba kuyikanda kugira ngo utaza gucikwa na byinshi rero byaranze by'urugendo rwabo. Murabizi twe tureba udushya, udutendo twagiye tuhabera rero mu kugenda ndaza kubagezaho nyine mu kanya. Gusa rero turakanda subscribe nagusaba kuyikanda ugafungura n'inzogera, ubundi twaza kubana gatanu kandi. Njye mwabanye nyitsa DJ Wakanda Famous, ndabashimiye.